Isomo rya munani mu gitabo cy'ubucuruzi rikaba ni rya 65 mu gitabo cya Umdatul Fiqh cya Ibn Qudama al-Maqdisi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nyuma gushimira Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama we nabiwe n'abasangira ngendo be n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, dukomezanyije mu masomo yacu. Aya masomo asobanura fiqh ya Kiislamu mu bijyanye n'imibereho n'imibanire y'ubucuruzi, by'umwihariko muri aya masomo tugeze mu bucuruzi. Ubushize twaganiriye kuri byinshi mu mategeko agenga ideni, amategeko agenga ideni n'inguzanyo muri Islam, aho twabonye ko niyo nguzanyo ari rimwe cyangwa se ari itegeko mu mategeko, rikaba n'uburenganzira mu burenganzira uw'Islam bwahaye ikiremwa muntu kugira ngo ubuzima bwacyo bubashe gukomeza. Ahangaha umwanditsi rahimahullah arakomeza avuga ati babu ahkami dain, umuryango urebana n'amategeko n'amabwiriza agenga inguzanyo. Inguzanyo ifite amategeko ayigenga. Muri ayo mategeko hari areba abaguza, hari n'abareba abaguzwa. Aba bombi bagomba kurebwa n'amategeko ya Kiislamu kandi bikaba mu mirongo ya Kiislamu kugira ngo iki gikorwa kibashe kugira umugisha kandi kigire agaciro. Hanyuma muri aya mategeko cyangwa se muri iyi mikoranire hagati y'abantu babiri harimo ukunguka, harimo no guhomba, harimo ukugera ku ntego, hari no kutagera ku ntego. Ese iyo abantu bageze ku ntego bigenda bite? Iyo batayigezeho bigenda bite? Uwagurijwe iyo hombye bigenda bite? Iyo bibaye ngombwa ko yishyuzwa bigenda bite? Yishyuzwa ate iyo yemeye kwishyura cyangwa se yanze kwishyura? Niki kigenga aba bantu mu mategeko y'idini ya Islam? Aha rero niho umwanditsi rahimahullah avuga ati babu ahkami dain, umuryango w'amategeko n'amabwiriza agenga inguzanyo. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati man lazimahu daynun muajjalun lam yutalabu bihi qabla ajalihi, uwari wese uzaba asabwa kwishyura ideni ryashyizwe mu gihe runaka, uwari wese uzaba asabwa kwishyura ideni ryashyizwe mu gihe runaka ntago yishyuzwa iryo deni keretse cya gihe runaka cyagenwe kibanje kugera. Icyo bishatse kuvuga niki? Nuko iyo abantu barimo guhererekanya amafaranga mu bijyanye cyangwa se imitungo mu bijyanye no kugurizanya, hari abagena igihe runaka, hari n'abatagena igihe runaka. Iyo bagennye igihe runaka, icyo gihe kiba ari ngombwa kubera ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama iravuga iti al-muslimuna ala shurutihim, abayisilamu bubakira ku mabwiriza bagiranye igihe bagiranaga amasezerano. Ayo mabwiriza agira agaciro kandi agahabwa umwanya, kiranazira n'umuntu kuyarengera. Bityo iyo mu mabwiriza y'ideni harimo igihe runaka, urugero umuntu akavuga ati nguhaye ibihumbi 10 uzabinyishyure nyuma y'ukwezi n'igice, mbere y'uko uku kwezi n'igice kugera ntago uyu nguyu watanze inguzanyo yemerewe kugera kuri uyu muntu aza kumusaba ideni, keretse haramutse habaye impamvu muzo turi buze kubona imbere. Igice cya kabiri ni igihe ideni ritashyizwe mu gihe runaka. Umuntu akavuga ati nguriza amafaranga ibihumbi 10 nzayakwishyura, ntago avuze igihe azayamwishyuriramo. Ho uyu nguyu igihe icyo ari cyo cyose biremewe kumwishyuza, kabone nubwo byaba ari nyuma y'iminsi 2. Ariko bamwe mu bamenyi bagaruka ku byitwa al-urf, akamenyero. Ese amafaranga ibihumbi 10 kumeze nkawe yayishyura mu gihe kingana iki? Cyangwa se gukora akazi nk'ake yayishyura mu gihe kingana iki? Iyo icyo gihe kigeze uyu muntu aba ashobora kumwishyuza. Ariko aramutse amaje no kuyamuha nyuma y'amasaha 3 akamubwira ati ariko uzirikane ko ufite ideni unyishyure, aha ntacyo bitwaye. Ikindi nanone nuko ahangaha iyo bimeze bitya, ibi ngibi biba bigomba cyangwa se abantu bagomba kunoza umubano hagati yabo, hagati y'uwishyuza n'uwishyura, kubera ko muri hadithi y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama ubwo umuntu yazaga agafata amashati y'intumwa y'Imana amwishyuza amubwira ati nyishyura, Umar ibn al-Khattab yararakaye cyane. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama muri hadithi sahih iramubwira iti ya Umar, ntago ibyo wakoze byari byo, ahubwo wari kumwigisha uburyo bwiza bwo kwishyuza
nanjye ukanyigisha uburyo bwiza bwo kwishyura. Ibyo ntabwo bisobanuye ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam itarizi uburyo bwiza bwo kwishyura, ahubwo bisobanuye ko yacaga bugufi kandi ko n'ukuri k'umuntu ari ukuri kwe. Icyo gihe ibyo ashobora gukora arengereye hari uruhande runaka yihanganirwa kubera ko yari afite igice mu bice bigize ukuri mu kuri kwe. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati walam yuhjar alayhi min ajlihi, nta nubwo uyu muntu ashobora kubuzwa gukoresha umutungo we kubera ideni afite. Ntago uyu muntu ashobora kubuzwa gukoresha umutungo we kubera ideni afite igihe iryo deni ritari ryageza igihe cyagenwe. Uyu muryango wo kubuza umuntu kwisanzura umutungo we no kuwukoresha bitewe n'amadeni afite, uyu ni umwe mu miryango na kimwe mu bisubizo Ubuislamu bwashyizeho kuri wa muntu ufite amadeni ariko akaba atagishoboye kuyishyura. Ibi ngibi turi buze imbere kubasha bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo iyo umuntu igihe cyo kwishyura kitari cyagera, yumvikanyeho nabo agomba kwishyura amadeni yabo, uyu nguyu ntago uyu mwenda aba afite muri kino gihe umubuza cyangwa se ngo asabwe ko umutungo we uhagarikwa gukoreshwa mpaka banje kwishyura kandi igihe kitari cyagera, keretse iyo habonetse bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko uyu muntu atazigera abasha kwishyura kabone n'ubwo igihe kizarangira. Urugero, ashobora kuba afite ideni rya miliyoni 10 hanyuma asigaranye umutungo wa miliyoni 3 n'urugero, kandi igihe yahawe cyo kwishyura gisigaje wenda urugero ukwezi n'igice. Ahangaha iyo bigaragara ko atazabasha kwishyura nibwo ashobora guhagarikwa gukoresha umutungo we kugeza igihe abanje kwishyura, ibyo bita al-hajr, ariko guhagarika umuntu gukoresha umutungo we bitewe n'amadeni afite. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati walam yahilla bifalasin aw mauti, aravuga ati nta nubwo ideni igihe cyaryo kigera kubera ko umuntu yahombye. Iyo umuntu yari afite ideni hanyuma akaza guhomba, yari afite urugero ideni rya miliyoni ko azayishyura nyuma y'imyaka 3, hanyuma nyuma y'amezi 6 agahomba. Iyo ahombye ntago igihe cyo kwishyura ideni kiba kigeze, wala bimautihi, niyo apfuye ntago byitwa ngo uyu muntu nubwo apfuye ariko yarandimo ideni bityo ngo ahitaza muri baba sigirebe avuga ati mumpereze mbere yuko mufata iminani yanyu mubanze munyishyure ideni rya so yaramfitiye. Iyo iryo deni ryari rifite igihe kitari cyagera, icyo gihe rya deni riguma muri cya gihe gusa. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati idha wathaqahu alwaratha birahnin aw kafilin, abazungura iyo baryemeje iryo deni bakanaritangira umwishingizi, byaba ari umwishingizi w'ingwate cyangwa se umwishingizi w'umuhagararizi uzahagarara kwishyura cyangwa se kwishyuza cyangwa guhagarara barabana mu kwishyura rya deni ry'uwitabye Imana yari afite. Bityo ideni ry'uwitabye Imana iringiri, iyo umuntu yitabye Imana, aba bana cyangwa se abazungura be baba bagomba gutanga umwishingizi wa ririya deni, byaba ari ingwate batanze ya ririya deni niba nta ngwate yari yaratanzwe, cyangwa se ari umwishingizi nk'umwishingizi wishingira ideni ushobora no kwishyura igihe bibaye ngombwa. Iyo batabikoze ibi ngibi, ahangaha nibwo babanza kwishyura ririya deni mbere yuko bagabana umutungo wabo, mbere yuko bafata iminani. Iyo badatanze umwishingizi wa ririya deni, icyo gihe babanza gukuramo ideni mbere yo gufata iminani yabo, kubera ko ibyo biri mu kuri kugomba umutungo uwapfuye mbere yuko ugabanywa mu byo ugomba gukoreshwa, harimo nko gutegura gushyingurwa kwe, hanyuma nanone kwishyura amadeni, hanyuma byarangira akabona nyiri umutungo gufata imitungo yabo muri baba zungura buriya witabye Imana. Bityo rero iyo umuntu apfuye ntago ideni rye risobanuye ko igihe cyaryo kigeze, keretse iyo nta bwishingizi rifite. Naho iyo ryari rifite ubwishingizi, iringiri riguma muri bwa bwishingizi, nko kuba urugero yaragujije miliyoni ariko akatanga ingwate y'ubutaka runaka cyangwa se inzu runaka.
icyo gihe iyo apfuye ideni agapfa ideni rye risigaje cyangwa se habura nk'umwaka kugira ngo ryishyurwe ntago rirebwa kubera ko riba rihari rifite n'ingwate yaryo, bityo ari ryo ntirirebwa n'ingwate yaryo nayo ntago irebwa kubera ko ibyo ngibyo bitari byageza igihe, keretse bumvikanye bakemeza gusesa amasezerano ya wa mwenda hanyuma bakajya mu byo bumvikanyemo, ibyo ngibyo ntacyo bitwaye. umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa in arada safaran yahillu fihi ad-dayn qabla muddatihi aw al-ghazwa at-tatawwu'an falgharimihi man'uhu. aravuga ati iyo noneho wa wundi wari ufite ideni, wa wundi wari ufite imyenda abantu cyangwa se yarafite umuntu umwenda ashatse gukora urugendo, urwo rugendo ruzarangira nyuma yuko igihe cyo kwishyura cyarenze, uyu nguyu cyangwa se uwa kabiri ni wa wundi ushatse kujya mu rugamba ariko urugamba rw'ubushake, urugamba rw'ubushake atari urugamba rw'itegeko ategetswe. uyu nguyu babandi bamwishyuza bafite uburenganzira bwo kujya mu buyobozi bakabuza uru rugendo rwe cyangwa se uru rugamba agiyemo. urugero, umuntu yari afite ideni rya miliyoni 10 agomba kwishyura wenda mu kwezi kwa 9, hanyuma mu kwezi kwa 7 akagira urugendo agiye kujyamo ruzamara amezi 5, bisobanuye ngo azagaruka igihe cyo yakagombye kwishyuramo cyararenze. icyo gihe aba bantu bafite uburenganzira bwo kubuza uru rugendo rwe no kujya mu buyobozi guhagarikisha urugendo rwe no kumwima uburenganzira bwo gukora uru rugendo, kubera ko uru rugendo rwe kurukora kwe harimo bo guhomba no gukerezwa mu kwishyurwa imitungo yabo. n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama iravuga iti matlul ghani dhulm, wa wundi kwa gukereza kwishyura kufite ubushobozi bwo kwishyura, ibyo ni ubuhugu ntago byemeye muri Islam, kirazira kikaziriza. na wa wundi wese ubona ko igikorwa kigiye gukorwa kizavamo uguhuguzwa kwe, uyu nguyu yemerewe kukitandamira no kubuza ko icyo gikorwa kiba, kubera ko nikiba ingaruka zizamugeraho cyangwa se bimwe mu bitamushimishije bizamugeraho bitewe n'icyo gikorwa kigiye kuba. kubw'iyo mpamvu ufite umwenda w'abantu ntago yemerewe gukora urugendo ruzarenza igihe yatanze cyo kwishyura ya myenda, keretse aramutse asize. umwanditsi rahimahullah aravuga abigaragaza imbere, aravuga ati illa ayuwathiqahu bidhalika, keretse aramutse asize umuhagararizi unahagarara rya deni rye kugira ngo azaryishyure mu gihe azaba adahari, yaba apfuye kuri rwa rugamba rw'ubushake cyangwa se yaba agiye urugendo rwe azamaramo igihe runaka. ashobora kuba agiye urugero nko ku ishuri, igihe agiye nko ku ishuri azamarayo umwaka kandi yari afite ideni risigaje amezi 3, uyu nguyu agomba gusiga asize umuhagararizi uzishyura nishyura umwenda we mu gihe azaba adahari, igihe cyawo kizaba cyageze cyo kuwishyura. naho iyo atabikoze biremewe ko uyu nguyu urugendo rwe ruhagarikwa akabanza kwishyura ukuri kw'abandi kugira ngo abone uko abasha gukora urugendo rwe. umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa in kana halan ala mu'sirin wajaba inzaruhu, naho iyo igihe cyo kwishyura kigeze kikagera ku muntu uremerewe utari mu buryo bumwemerera kwishyura ideni, wajaba inzaruhu, ni itegeko ko yihanganirwa kugeza igihe abonye uburyo bwo kwishyura. nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati wa in kana dhu usratin fanadhratun ila maisara, naramuka ari muri babandi baremerewe bafite ibibazo byinshi badashobora kwishyura ideni, ajye yihanganirwa kugeza igihe azagera mu bworohe bumwemerera kuba yakishyura rya deni, aba aribwo azishyuzwa. urugero, umuntu ashobora kuba afite ideni rya miliyoni agomba kwishyura mu kwezi kwa 6 n'urugero, hanyuma ukwezi kwa 6 kukagera uyu muntu ari mu bibazo bikomeye, ahubwo biramutse bishobotse yagahawe n'irindi deni cyangwa se agafashwa ari muri babandi muri zambabare. uyu nguyu icyo gihe iyo bimeze gutya ntago yishyuzwa, ahubwo arihanganirwa kuzageza igihe yongeye kugirira ubuzima bumwemerera kwishyura ideni kugira ngo abashe kwishyura. ariko ahangaha hari abantu babiri bari muri bino bice. umuntu wa mbere ni umuntu uri mu buzima bw'inzitane butamwemerera kwishyura ideni, ariko ubwo buzima bw'inzitane akaba nta ruhare yabigizemo cyangwa se nta byiciro runaka bwagiye bucamo kugira ngo bigere muri runo rwego. urugero, umuntu ashobora gukodesha wenda kugira ngo acuruze, yamara gufata ideni
hanyuma ikindi nanone cyitonderwa cyane gikomeye kurusha ibindi nuko aya madeni turi kuvuga ntago ari ya madeni ya haramu abantu bafata. Ntago aya madeni turi kuvuga n'aya mategeko n'aya mabwiriza ntago agenga ya madeni ya haramu akubiyemo riba n'ibindi bintu bya haramu bifatwa, ntago ariyo arebwa n'aya mategeko, kubera ko iryo deni rya haramu ni deni ririmo riba, iryo umuyisilamu abuzwa kurijyamo mbere y'uko arijyamo, bityo nta n'itegeko riza ririrengera kubera ko nta tegeko rigira ni na haramu. Ni nko kuba umuntu yari mu nzu yo yambuye cyangwa se yahuguje akavuga ati mwe muretse gato imvura ibanze hite mbone gusohoka. Ahangaha ntago ibyo ngibyo muri Islam bibaho, kubera ko no kwinjiramo ntago ababyemerewe igihe yahuguje, keretse agiyemo ku burenganzira hanyuma kuvamo wenda bikaba ikibazo. Nibwo hari amwe mu mategeko make kubera ko igikorwa cyagitangiranye ukuri. Naho iyo igikorwa gitangiranye haram ukagitangirana umuziro, ntago amategeko turi kuvuga ahangaha akureba. Niba ufashe ideni byaba muri ya mabanki bita ngo ni za Ramberi cyangwa se nandi yose mu bigo by'ubucuruzi bigendana n'inyungu za haram, ibyo ngibyo ntago uyu nguyu bimureba. Ariko wa wundi wafashe ideni ry'ukuri ryemewe, nko kuba yajya ku muvandimwe we cyangwa se ku kigo kindi cy'ubucuruzi gitanga inguzanyo zitarimo riba, uyu nguyu akarifata, hanyuma yarangiza yamara kurifata nk'inyubako ye wenda yaragiye gucururizamo, yashyizemo ibicuruzwa bye igahita ishya. Yamara gushya akaba igihe cyo kwishyura ideni kikagera, wa muntu yarahombye cyane bitewe na cya kiza yahuye nacyo, uyu nguyu arihanganirwa kugeza igihe aboneye ubushobozi bwo kwishyura. Ni n'itegeko kumwihanganira. Ariko umuntu aramutse afashe ideni ry'ubuswa, ideni ry'ubuswa n'ubujiji, muri Islam hari amadeni bita amadeni y'ubujiji. Iri deni ry'ubujiji iyo umuntu arifashe cyangwa se umuntu agafata amadeni ataray'ubujiji ariko bikagaragara ko imikoreshereze y'umutungo irimo ubujiji n'ubuswa, uyu nguyu we byemewe ko bahagarika ikoreshwa ry'imitungo ye kugira ngo atoreka imitungo y'abantu yagujije, bityo bakabanza bakabishyura, cyangwa se uwo bita muflis, ni wa wundi urimo guhomba ariko agahomba n'ubujiji. turi buze kugenda tumubona imbere kubasha guhiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Mu madeni abantu bafata amadeni y'ubujiji n'ubuswa bita mu cyarabu ngo na amadeni y'ubugoryi, ni nka ya madeni umuntu afata kugira ngo ajye gukoresha ibirori runaka nk'ubukwe. N'urugero, umuntu agafata ideni kugira ngo ajye gukoresha ubukwe buhenze cyangwa se busa neza, cyangwa se nawe ashyirwe mu bakoze ubukwe mu bandi bashyingiranywe ku mugaragaro, bakajya muri sale bakifotoza, bakagenda mu modoka nziza n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Aya ngaya bayita amadeni y'ubugoryi, nta nubwo byemewe ku Muislamu ko ayafata, nk'uko bitanakwiye ko umuntu aha umuntu ideni nk'iri ngiri rimwe na rimwe akaba yabugwatira cyangwa se agafata imwe mu mitungo ye yamugirira akamaro. Ahubwo uyu nguyu agirwa inama, akigishwa, akerekwa agaciro k'ibyo agiyemo n'agaciro k'umutungo, kandi umutungo ko utagenewe ibyo ngibyo. N'ababikora ni abafite umutungo usaguka kuri wundi bakeneye, ariko ntago ari babandi bafata amadeni cyangwa se ngo basabirize mu bantu kugira ngo bibonekane bigaragaze imbere y'abandi, cyangwa se barushanwe n'abafite imitungo kwigaragaza muri ya mitungo bahawe. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati rero iyo wa muntu ideni rye rigeze adafite ubushobozi bwo kwishyura kubw'ibibazo n'ibizazane yahuye nabyo, uyu nguyu ntago yishyuzwa. Urundi rugero ni nk'umuntu ushobora gufata ideni ryo kugira ngo abone ibyarya, ideni ryo kurya, hanyuma ideni akavuga ati nguriza wenda urugero 5,000 mbona icyo ndya n'umuryango wanjye, nzabikwishyura nyuma y'icyumweru. Uyu nguyu iyo nta kandi kazi yabonye, nawe ubwawe wamuhaye ideni uba ubibona ko nta yandi yabonye, cyangwa se n'icyo yinjiza kiri hasi cyane y'icyo akeneye mu buzima bwe n'umuryango we, uyu nguyu aba ari muri babandi baremerewe. Uyu nguyu ntago yishyuzwa ku ngufu, ahubwo arategerezwa kugeza igihe azabasha kwishyura. Ariko ibi nanone bikagaruka ku kuri n'ubunyangamugayo bw'uhabwa ideni, kubera ko hari abiyita ko bakennye cyangwa se bari hasi cyane, ariko nyamara atari uko bakennye, ahubwo harimo ubujiji n'ubuswa no kwisumbukuruza mu ikoreshwa ry'imitungo. Urugero, niba umuntu umushahara we cyangwa se ubushobozi bwe yakinjiza ku kwezi bungana n'30,000 n'urugero, hanyuma ugasanga uyu muntu agiye kubaho ubuzima bw'100,000, kandi bya 30,000 hari uburyo bishobora kumubeshaho kandi akabaho.
uyu nguyu icyo gihe biba harimo ubuswa nko kuba ashobora gukodesha n'inzu irusha ubushobozi afite kandi akajyana mu mashuri cyangwa se akajyana abana mu mashuri arenze ubushobozi afite, akarya ibirenze ubushobozi afite, akakira abashyitsi mu birenze ubushobozi afite, hanyuma bikarangira uyu muntu abaye umunyamadeni. uyu nguyu aba ari injiji, ashyirwa no mu rwego rw'abo bita ibigoryi, bityo ntabwo uyu nguyu aba ari muri babandi. Ariko umuntu urugero afata ubushobozi afite buri hasi cyane, n'ubushobozi abayemo aribwo bushobozi bushoboka bwo kubamo, nta no kujya munsi cyangwa se nta bujiji bwabayeho cyangwa kwifuza no kwisumbukuruza yagize, uyu nguyu arihanganirwa. Naho abenshi mu basabiriza abangaba muri kino gihe tugezemo basabiriza kubw'umuco no kubura ubunyangamugayo, suko ari uko ari ibibazo, aho usanga umuntu ashobora kuba asabiriza ariko atunze telefone ya smartphone n'urugero, kandi afite ibyo bita ngo ni internet ihoraho mu gihe cyose, akabaho ahorana amayinite, ahamagara yirirwa atera umugaryo kuri telefone n'ibindi nk'ibyo ngibyo, yirirwa azenguruka muri za YouTube n'ahandi hose apfusha ubusa amafaranga, yarangiza akarangira yise umukene ugomba gusabiriza cyangwa se ugomba gufashwa. Ibi ngibi ni ubujiji, ntabwo bikwiye ku Muislamu. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa inidda'a al-i'sar hulifa wa khulliya sabiluhu. Iyo umuntu agaragaje we, iyo avuze ko aremerewe n'ubuzima bwe butamwemerera, kandi abantu bakaba babona ko ubuzima bwe ntacyo butwaye, yarakwiye kwishyura iryo deni yari afite, aravuga ngo hulifa, ararahizwa ku Mana, akarahira ko ari umutindi, akanarahira ko ari mu bibazo kandi ari mu nzitane zikomeye, hanyuma yarahira ibyo ngibyo bakamureka kuzageza igihe azoroherwa. Ibi icyo bisobanuye ni iki? Nuko iyo arahiye ko ari mu nzitane, abirahiye atazirimo, Nyagasani azimushyiramo. Iyo arahiye ko ari mu nzitane kugira ngo atishyura muri icyo gihe agomba kwishyuriramo, icyo gihe Nyagasani nawe amushyira muri za nzitane, akamushyira no muri bya bizazana yarahiye Imana, arahira izina ry'Imana ko abirimo. Naho iyo koko yari abirimo, Nyagasani amworohereza kubivamo, kubera ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadithi kuva ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aho intumwa y'Imana yavuze ko man akhadha amwala an-nas yurid adaaha adallahu anhu, uzafata imitungo y'abantu afite ubushake n'umugambi n'ubushake bwo kuyisubiza no kuyishyura, Nyagasani azamufasha kwishyura iyo myenda. N'uzayifata wa man akhadha amwala an-nas yurid itlafa atlafahu Allah, na wa wundi uzafata imyenda y'abantu agambiriye kuyihuguza no kuyitwara, Nyagasani uyu nguyu azamwangiza, anamwangirize imitungo ye. Kubw'iyo mpamvu iyo arahiye, uyu nguyu akarahira iyo ari mukuri, Nyagasani aramufasha, yaba ari mu kinyoma, Nyagasani akamushyira muri za nzitane koko yifuje kujyamo. Aravuga ati illa an yu'rafa lahu malun qabla dhalika fala yuqbalu qawluhu illa bibayinah. Ati keretse iyo hari hazwi ko hari imitungo afite runaka yahishe, cyangwa se iri ahantu runaka, ikaba ari imitungo ye ariko abantu bayizi, we akabihisha ko iyo mitungo ariye, icyo gihe ntago ijambo rye ryo kuba yakennye cyangwa se atabashije kwishyura ntago rihabwa agaciro. Hanyuma icyo gihe ya mitungo irazanwa ikishyurwamo ba nyiramadeni kugira ngo ikibazo kirangire. Aravuga ati la yuqbalu qawluhu, ntago ijambo rye ryemerwa illa bibayina, keretse iyo atanze abahamya bagaragaza ko koko ibyo avuga ari ukuri. Urugero, umuntu ashobora kuba afite ideni ry'ibihumbi 100, igihe cyo kuryishyura kikagera akagaragaza ko nta bushobozi afite, hanyuma bikaba byari bizwi ko uwo muntu afite botike ahantu runaka, kandi ari botike irimo umutungo urenze ibyo bihumbi 100. Uyu nguyu akagaragaza ko uyu mutungo atari uwe, iryo jambo rye ntago ryemerwa, keretse iyo azanye abagabo bahamya ko koko ya botike itariye, kuko bashobora gusangwa yarayigurishije cyangwa se yarayikoreragamo nk'umukozi afite wenda sebuja udashaka kwigaragaza n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Icyo gihe iyo habonetse abahamya bahamya ibyo ngibyo ko wa mutungo atari uwe, nibwo byemerwa. Naho iyo bisanzwe ko wa mutungo ari uwe, icyo gihe uyu mutungo uba ugomba gufatwa ugahabwa ba nyiri imyenda kugira ngo bishyurwe imyenda yabo. Umwanditsi aravuga rahimahullah ati wa in kana musiran bihi lazimahu wafa'uhu. Iyo mitungo basanze koko yariye kandi bagasanga iyi mitungo imwemerera kwishyura ideni,
lazimahu wafa'uhu, asabwa akanategekwa kwishyura rya deni muri cya gihe, kubera ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragaza ko umuntu wari wese ufite ideni agomba kuryitaho kandi akariha agaciro. Na nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akavuga ati ayyuhalladhina amanu awfu bil'uqud, ati awfu bil'uhud, yemwe abemeye Imana mujye mwubahiriza amasezerano mwagiranye n'abantu, mujye mwubahiriza amasezerano mwagiranye n'abantu. By'umwihariko ideni ni ikintu kigomba guhabwa agaciro kacyo kandi kigahabwa umwanya wacyo. Ideni ni mu bintu bikomeye cyane muri Islam. Ubuislamu bwahaye agaciro bukanaha n'umwanya ukomeye, kubera ko ideni ryoroshya ubuzima bw'abantu mu buzima mu bihe bitandukanye. Bityo iyo umuntu ahawe ideni agomba kuriha agaciro kandi akubahiriza amabwiriza yaryo, kubera ko kubyubahiriza ari ukorohereza abantu baba arabuzi n'abutazi, no guhemuka mu ideni no guhemukira abuzi n'abutazi, kubera ko uwahemukiwe kabiri gatatu mu ideni hari igihe ashobora kureka gutanga ideni, kandi kureka gutanga ideni kwe ntago abihanirwa. Ariko weho uhanirwa cya cyaha cyatumye uriya muntu avanwamo cyangwa se yiyambura umwambaro w'impuhwe no kugirira impuhwe abakennye n'abafite ibibazo, agatinya kugira uwo yongera kuguriza umutungo we kugira ngo adakorerwa nk'ibyo wamukoreye. Bityo kuryubahiriza ni itegeko, kandi mu mategeko y'Ubuislamu kiranazira muri Islam ko umuntu akereza ideni afite ubushobozi, kabone nubwo byaba kugira ngo aryishyura uko agurisha bimwe mu mitungo ye, kubera ko uwo mutungo iyo uvuyemo kubera Imana no kugira ngo wubahirize amabwiriza y'Imana, nyagasani aguha ingurane yawe nziza kandi akanagutuburira imitungo isigaye. Niyo uwo mutungo ugumye mu mitungo yawe ukagumamo nta kuri bifite, nyagasani akura umugisha mu mitungo yawe kandi akanagusuzuguza mu mitungo yawe, kubera ko uba wasuzuguje itegeko mu mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Niyo mpamvu muri hadithi ya Bukhari na Muslim, muri hadithi za Abi Huraira, Imana imwishimire, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga iti matlul ghani, guhuguza cyangwa se ugukereza ideni kwa wa wundi ufite ubushobozi bwo kuryishyura ni dhulm, ni uguhuguza, ni ubuhugu. Ubuhugu ni icyaha muri Islam. Ubuhugu ntabwo bwigeze buvugwa neza muri Islam. N'ubifite abafite icyaha, n'ufite uwo muco abafite umuco w'ubukundamugayo, ntiyemererwa no gutangwaho umugabo, kubera ko uwo nguwo aba ari inkundamugayo. Bityo iyo umuntu afite ideni muri Islam, igihe cyaryo iyo kigeze asabwa guhita aryishyura, kubera ko kurikereza ni ukubura ubunyangamugayo, ni n'icyaha imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Muri riwaya y'iyi hadithi, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti yabihu irdahu wa lawmahu, aba ashyize ahagaragara yemereye n'abantu ko binjira mu cyubahiro cye bakanamugaya. Kubera iki? Kubera ko icyubahiro cye yakigurishije iri deni. Iyo atakigurisha iri deni yari kuryishyurira igihe, kubera ko ataryishyuriye igihe kandi afite ubushobozi, ni nkaho yemereye abantu kwinjira mu cyubahiro cye. N'uwagenda avuga ngo runaka ni umuhuguzi, runaka ni igisambo, runaka akereza amadeni, runaka ni umwambuzi, arabyemerewe, nta n'icyaha abona. Yagutaranga mu bantu cyangwa se akabivuga imbere y'abantu cyangwa akakugaya, ibingibi nta cyaha abibonera, ahubwo weho urushaho kubona icyaha no kubura ubunyangamugayo mu bantu, kubera ko wakereje ideni ry'umuntu kuryishyura. Bityo kabone nubwo byaba ari ngombwa ko ugira ibyo ugurisha mu mitungo yawe ngo wishyure ideni, ibi ni itegeko, ni nabyo usabwa kugira ngo uve muri uyu mugayo urimo. Bityo iyo umuntu rero asabwa kwishyura ibyo kugira ngo yishyure ideni, ni itegeko muri Islam kandi agomba gukora. Aravuga ati fa in aba hubisa hatta yuwaffiyahu, iyo yanze kugurisha ibyo afite kugira ngo yishyure ideni, uyu nguyu arafungwa kugeza igihe yishyuriye ideni rye. Ariko uku gufungwa bigomba kugendana na kondisiyo ebyiri. Kondisiyo ya mbere ni uko ideni rigomba kuba ryaragejeje igihe cyo kuryishyura. Ntabwo byemewe ko wamufunga mbere yuko igihe mwumvikanye cyo kwishyura ideni kigera. Icya kabiri ni uko agomba kuba afite ubushobozi bwo kwishyura, ni kondisiyo eshatu. Iya kabiri ni uko agomba kuba afite ubushobozi bwo kwishyura rya deni, bityo bikaba binazwi ko abufite, ariko gusa ari ubugugu bwo gukora muri ya mitungo no kwishyura ideni hamwe, cyangwa se ari nka bimwe byaba bandi b'inkundamugayo n'ababandi babura ikinyabupfura mu idini ya Islam, bavuga ngo iyo umuntu angurije najya kumwishyura ngo mbameze nk'ugiye kumuha sadaka, cyangwa se mbameze nk'uri kumwihera.
wallahi iryo ni ijambo rikomeye nta nubwo rikwiye kuvugwa n'umuyisilamu. Umuntu aguhe imitungo ye uremerewe nujya kumwishyura wibone nkaho ugiye kumuha sadaka cyangwa se nkaho urimo kumufasha. Ibi ngibi ni ijambo ribuze umuco, ni ijambo ridafite ubunyangamugayo, ni n'ijambo ridakwiye kubusohoka mu kanwa k'umwemeramana n'umuyisilamu, keretse wa wundi udafite agace gato cyane mu bice byo kwiyubaha. Icya gatatu nuko babandi bamwishyuza bagomba kurega, kubera ko ntago umuyobozi yemerewe kujya gufunga umuntu bataje kumurega. Ntago ubuyobozi bwemererwa muri Islam ko bushobora gufata umuntu ngo bumufunge babandi bamurega bataje kumurega, keretse iyo ari icyaha rusange nko kuba azwiho ubwambuzi cyangwa se ateza amakimbirane hagati y'abantu kubera kwambura kwe. Urugero, ashobora kwambura umugabo agashwana n'umugore we, cyangwa se akambura umuntu umutungo w'akazi ke, uwo muntu akirukanwa mu kazi ke n'ibindi, bikagaragara ko ari umuco we, nibwo ubuyobozi bushobora gufata iya mbere bukamufunga kugira ngo yishyure ayo madeni afite. Ariko ubusanzwe ni ngombwa ko umuntu arega kugira ngo abashe uriya wishyuzwa afungwe, abashe kwishyura amadeni afite akoresheje ya mitungo ye afite. Aravuga ati فإن كان ماله لا يفي به كله aravuga ati fasala ghurama'uhu al-hakim al-hajr alayhi lazimahu ijabatuhum. Aravuga ati noneho iyo imitungo ya wa muntu wishyuzwa wa wundi bitaboneka rya myenda, iyo imitungo ye idahagije kugira ngo yishyure amadeni yafashe, yarangije kuregwa, yagejejwe mu buyobozi ko afite amadeni adashaka kwishyura n'imitungo ye ari mike, cyangwa se uwa kabiri ni wa wundi wafashe imitungo y'abantu ariko akayikoresha nabi, bikaba bigaragara ko atazabasha kuyishyura. Uyu nguyu nawe niwe bwa bwoko twavuze bwo kwimura umuntu no kumuhagarika mu gukoresha imitungo ye kugeza igihe abashe kwishyura amadeni ye, aribyo bita ngo ni hajr ala al-muflis, ni ukwimuka wa wundi wahombye. Bamwimuka gute? Bamukura mu mitungo ye, imitungo ye ntiyongere kwigiraho uburenganzira paka babandi afitiye amadeni babanje kwishyurwa. Aravuga rero rahimahullah ati iyo imitungo ye itabashije kwishyura amadeni afite, iyo itabashije kwishyura amadeni afite yose, babandi bamwishyuza bagasaba umuyobozi ko amukura mu mitungo ye kugira ngo babashe kwishyurwa, lazimaho ijabatuhum. Uyu muyobozi asabwa kwitaba iyi mpamagaro y'aba bayobozi y'aba barega no kwakira ikirego cyabo no kwihutisha uyu muntu kumuhagarika mu mitungo ye kugira ngo hishyurwe amadeni yafashe. Uyu muflis, uyu muntu wahombye, ni wa wundi muri Islam wo amadeni ye abaruta umutungo we, amadeni ye aruta umutungo we. Urugero, umuntu kuba yara afite amadeni ya miliyoni 5, umutungo we ungana na miliyoni 3 cyangwa se uri munsi, cyangwa se umutungo ari miliyoni 5 afite amadeni ari hejuru ya miliyoni 5, 10, 15, ari nabo rimwe na rimwe benshi mubo tukunze kubona muri bino bihe, abantu birukankiye gukunda isi no guharanira cyangwa se kugira ubuhahara bwo kubona ibyo badafitiye ubushobozi no kwiganana mu butunzi, aribyo bikunze kugaragara muri kino gihe turimo. Abenshi usanga bafite imitungo ariko amadeni yabo aruta imitungo bafite. Abangaba muri Islam baba ari ba muflisin. Iyo babandi babishyuza bibaye ngombwa ko babaregera ubuyobozi bakura mitungo yabo ikagurishwa, hanyuma hakishyurwa amadeni yabo, cyangwa se bakishyura imyenda bafite uko ingana uko ariko kose, hashingiwe ku mitungo iri igenda iva muri ya mitungo yabo iba yagurishijwe. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati ni ngombwa ko uyu muntu yitabira uko iyi mpamagaro y'aba ngaba. Harimo na hadithi kuva ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ko hari umuntu muri icyo gihe cye yitwaga Usayfi' yari umwe mu bantu yaturukaga mu gace ka Juhayna. Iyo yari muri Madina, ariko akunda cyane ko iyo abahaji babaga bagiye kuza yaragendaga agakodesha ifarasi nziza, yarangiza akajya kubasanganira mu butayu, hanyuma yababona akaza yirukanka mu mujyi wa Madina abwira abantu ko abahaji baje. Kuri we akumva ari igikorwa cyiza gishimishije. Bya nibyo twavuze ngo ni bimwe mu bikorwa by'ubugoryi umuntu ashobora gukora bigatwara imitungo ye, ariko we abona ko ari ikintu kimushimishije.
nk'umuntu urugero ukunda kureba imipira runaka, cyangwa se ukunda gusohokera ku mazi n'ibindi nk'ibyo ngibyo, cyangwa se umuntu nk'ibyo twavuze ushaka kugira ngo akore ibirori, ubukwe bwiza, cyangwa se ari umuntu ukunda guhora yakira abantu, muri we harimo kwakira abantu, muri we biba ngombwa ko afata n'amadeni agatumira abantu bakaza ngo bagasangira. Ibyo ngibyo biba ari ibikorwa by'ubujiji, n'ibikorwa by'ubugoryi, ntabwo bikwiye ko umwemeramana abishyiramo umutungo we. Niyo mpamvu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu amajije kubona ko uyu muntu amajije guhomba, muri riwaya iravuga ngo yahagaze kuri mimbari, Umar ibn al-Khattab yahagaze kuri mimbari arangije ashimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, asabira n'amahoro intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arangije aravuga ati amma ba'd, aravuga ati fa inna al-Usayfi'a Juhayna, ati mukuri uyu nguyu Usayfi'a radiya min amanatihi wa dinihi an yuqala sabaqa al-hajj, ati yagurishije cyangwa se yashimishijwe kurusha, yagurishije idini, agurisha n'icyizere cye, kugira ngo gusa abantu bajye bavuga ngo abahaji baraje, niwe wabonye imbere y'abandi, niwe wabonye abahaji imbere y'abandi. Aravuga ati fadana mu'rida fa asbaha qaddina bihi, aravuga ati akunda akafata amadeni kugira ngo akodeshe cyangwa se atire ya mafarasi meza ajye gusanganira abahaji, kugeza ubwo ideni rimayije kuruta umutungo we. Aravuga ati faman kana lahu shay'un falyati, uzaba muri mwebwe afite icyo amwishyuza, falyatina hatta naqsima malahu bainahum, wa wundi wese uzaba afite icyo amwishyuza cyangwa se muri mwe ufite icyo amwishyuza, ejo azaze kugira ngo imitungo ye tuyigabanye babandi bose afitiye amadeni. Ahangaha iyo umuntu rero agiye mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bimeze nk'urugomo cyangwa se bimeze nko kubura ubwenge, agahomberamo, uyu nguyu imitungo ye iragurishwa kugira ngo abantu bishyuzwe. Hari n'igihe ibikorwa bye bishobora kuba bitarimo ukubura ubwenge, ariko harimo ukubyiga no kubitekerezaho nabi. Urugero nko kuba yafata ideni akajya mu bucuruzi atabanje gutekerezaho no gufataho amakuru ahagije, akabujyamo uko abandi bataburimo, hanyuma agahomberamo, uyu nguyu nawe afatwa nk'ikigoryi, afatirwa muri rwa rwego rw'ibigoryi, kubera ko aba atabashije gutunganya neza igikorwa agiye kujyamo ngo akige bihagije, anazirikane, anamenye agaciro n'uburemere bw'imitungo y'abantu afite, bityo uyu nawe yinjira muri babandi nawe imitungo ye iba ari halali ko igurishwa, ni n'itegeko ahubwo ko igurishwa kugira ngo abashe kwishyura ibyo yishyurwa. Umwanditsi rahimahullah akomeza avuga ati fa idha hajara alayhi lam yujiz tasarrufuhu fi malihi wa lam yuqbal iqraruhu alayhi. Aravuga ati noneho iyo bibaye ngombwa ko umuyobozi amuhagarika gukoresha imitungo ye akayikurwamo kugira ngo izagurishwe yishyurwe babandi bafitiwe imyenda, aravuga ati lam yujiz, ntago biba lam yajiz, ntago biba bikemewe ko akoresha ya mitungo ye cyangwa se ayisanzuramo. Aravuga ati wala yuqbaru iqraruhu alayhi, nta nubwo byemewe cyangwa se byakirwa kuba yakemera ko hari andi madeni afite muri ya mitungo, ntago byemerwa. Urugero, icyambere kumukura mu mitungo ye, iyo amajije kuyikurwamo ntago byemeye ko ayisanzuramo, nko kuba yagira uwo agabira icyo ashaka icyo ari cyo cyose, cyangwa se ngo abe yayikoresha mu bucuruzi, byaba ari ukunguka cyangwa se no kuyigabira abacuruzi, cyangwa kuyifatamo ideni cyangwa kwitangamo ingwate. Ibyo byose ntago biba bikemewe kubera ko aba yarangije kuyikurwamo. Iyo mitungo iba imeze nkaho atari iye, nubwo aba ari iye ariko ntago iba ikiri mu maboko ye ngo abe yemerewe kuba yagira ikindi ayikoresha nyuma yo kuba ubuyobozi cyangwa se umuyobozi wa Islam yemeye cyangwa se yakiriye ikirego cy'abamurega cyuko igomba iyo mitungo gutezwa, hanyuma akishyurwa ibyo imyenda yariye. Icya kabiri, ntago byemewe ko yemera ideni rindi ritari rizwi ko arifite. Urugero, umuntu ashobora kuba yari afite imitungo ifite nk'agaciro ka miliyoni 5 n'urugero, hanyuma akaba abamureze bamwishyuza miliyoni 7. Iyi mitungo igomba kugurishwa kugira ngo hishyurwe babandi yari afite imyenda ingana na miliyoni 7. Ntago byemewe ko hagira undi aza avuge ngo hari n'undi muntu twari dufitanye ubucuruzi ibunaka, uwo ngo nawe mufitiye ideni rya miliyoni 3.
uwo nguwo ntago byemewe hanyuma za miliyoni zibe miliyoni 10 mu madeni afitiwe, kubera ko uyu nguyu kubyemera uku nguku harimo ugushidikanya, arashidikanywaho kuko ashobora kubyemera ari ubwumvikane yagiranye n'uriya muntu kugira ngo aze amwishyuze, hanyuma namara kumwishyuza nawe yinjire mu bamwishyuza, hanyuma mu mitungo izagabanywa hazagire uzahabwa uriya yazanye nyuma, hanyuma umutungo uzongere awusubirane cyangwa se uzongere umugarukeho nyuma yo kuba abantu bo yarafite amadeni byitwa ko bishyuwe. Bityo kuba uyu nguyu akekwaho cyangwa se nta bunyangamugayo yemerwaho bwo kuba yarinda imitungo y'abagenzi y'abamurega, niyo mpamvu niyo yakemera ideni nyuma y'aha ngaha, nyuma y'uko yarezwe, ntago iryo deni rihabwa agaciro kubera ko rishobora kuba ririmo amanyanga n'uburiganya kugira ngo agire imitungo runaka imugarukaho. Aravuga ati wayatawalla al-hakim qada daynihi, aha umuyobozi niwe icyo gihe usigarana inshingano zo kwishyura ya madeni uyu muntu yari afite. Ariko mbere yuko turenga aho ngaho kwemera ideni, iyo azanye abahamya bahamya ko koko yari afite ideni ry'undi muntu, cyangwa se abo ngabo bakaba ari bo barega bafite n'ibimenyetso bigaragaza ko nabo bari mu bafite ideni, icyo gihe uyu nguyu aba bandi nabo barakirwa bagashyirwa muri bagenzi babo iyo hari ibimenyetso. Ariko iyo nta bindi bimenyetso byari bihari, ari we waje akavuga ati nari mfite n'ideni runaka, cyangwa se runaka akavuga ati yari afite nanjye ideni, bamubaza akavuga ati nibyo koko ideni yari rifite, nta kindi kimenyetso rifite cyangwa se igihamya rifite kitari kuba bombi bari kubivuga, icyo gihe iri deni rirangwa rikanamaganwa, ntago rishyirwa muri aya madeni agiye kurebwa n'iki cyamunara cyangwa se n'irigurishwa ry'uyu mutungo rigiye kugurishwa kugira ngo hishyurwe aya madeni y'aba bantu afitiye amadeni. Hanyuma umuyobozi niwe uhagararira ukwishyura aya madeni. Ntago bavuga ngo tugiye kugurisha imitungo ya miliyoni 5 ngo hanyuma bavuga ngo ngaho zifate miliyoni 5 hanyuma uzigabanye abakwishyuza. Oya, ahubwo icyo gihe we aba yatakaje ubunyangamugayo, yatakaje n'ubuhagararizi bw'umutungo we. Icyo gihe umutungo we ufatwa cyangwa se umuyobozi niwe uwuhagararira akanawugurisha, yarangiza kandi akaba ari nawe uhagararira kwishyura ba bandi bo yarafitiye imyenda. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati fayabda biman lahu arshu jinayati min raqiqihi fayadfa'u ilayhi aqalla al-amrayn min arshiha. Aravuga ati iyo agiye kwishyura, umuyobozi yagiye kwishyura imitungo, agiye kwishyura n'imyenda ya wa muntu yari afitiye abantu, ahera kuri wa muntu ufite ubwishyu bujyanye no guhohotera abagenzi be, ubwishyu bujyanye no guhohotera, ariko guhohotera bigaruka ku mubiri. Arshul jinaya ni kwa kundi umuntu, ariko ahangaha akoresha min raqiqihi ku mucakara we. Ni kwa kundi kera umucakara yashoboraga kuba yarengera umucakara mugenzi we, akaba yamukomeretsa n'urugero, cyangwa se akaba yamuvuna, cyangwa akaba yamwangiza mu bundi buryo. Ahangaha ukuntu byagendaga nuko baca urubanza, nukuvuga ngo bareba iki gikomere yamuteye cyangwa se ubusembwa yamuteye, bakabugenera agaciro, hanyuma aka gaciro kakaba ariko kitwa arshul jinaya. Ariko uburyo bakagena ni gute? Nuko bareba uyu mucakara mbere yuko ahabwa ubusembwa yarahagaze angahe, hanyuma na nyuma yo guhabwa ubusembwa ahagaze angahe. Cya kinyuranyo kirimo n'ikitwa arshul jinaya, kubera ko ari cyo kinyuranyo cy'umuzima n'ufite ubusembwa. Kubw'iyo mpamvu iyo umucakara uyu nguyu urimo kugurishwa imitungo ye yari afite umucakara yararengereye undi muntu cyangwa se undi mucakara w'undi muntu akamutera ubusembwa, icyo gihe ubu busembwa buba ari ideni rigomba kwishyurwa na sebuja w'uyu nguyu. Iyo rero uyu sebuja agiye kugurishirizwa imitungo ye, mu bigomba kwishyurwa mbere y'ibindi byose nuko habanza gukurwamo iki twise ngo ni arshul jinaya, kikabanza kikishyurwa. Ariko kirebwa gite? Kirebwa aqal, igito hagati y'ubu busembwa no hagati y'uyu mucakara yari afite uyu nguyu wakoze icyaha. Kubera iki? Kubera ko iyo ubusembwa aribwo buri hasi, icyo gihe nibwo uyu muntu ahabwa, nibwo bubanza kwishyurwa, bukishyurwa kuri wa wundi wakorewe icyaha. Hanyuma iyo uyu mucakara wakoze iki cyaha ari we uhendutse, kuko urugero ashobora kuba afite wenda umucakara udashoboye akazi akariko kose cyangwa se ushaje, wenda agaciro ke ku
ari 50,000. hanyuma akaba yahemukiye umucakara w'umusore w'umumenyi uzi kwandika cyangwa se ufite imyuga runaka akora ufite agaciro urugero k'500,000, ubusembwa yamuteye bukaba buhanye n'ibihumbi 200. icyo gihe uyu nguyu yishyurwa aqal al-amrayn, amake nuko ngo ni ka gaciro ka mucakara. uyu mucakara aratangwa, icyo gihe ibi bikaba birarangiye. ahangaha umuntu ashobora kuvuga ati ni gute ibitabo by'Ubuislamu twavuze ko buberanye na buri hantu na buri gihe, nta n'uware wese ufite ingingimira ku mategeko yabwo, ni gute bukivuga ingero ku bacakara? bavandimwe, nuko Ubuislamu bubereye buri gihe cyose, hanyuma itegeko rigomba kwigishwa uko ryakabaye, kabone nubwo abo rigenga muri icyo gihe baba badahari, ariko wenda wabibwirwa n'iki kejo bazaba bahari, cyangwa se ko weho aho uri abo bacakara ntabahari ariko hari ahandi bari. icyo gihe amategeko y'Ubuislamu mu kuzura kwayo nuko atagomba gutungurwa n'icyo ari cyo cyose n'ibyo ari byo byose. hanyuma nanone ntago ari amategeko y'amarangamutima, ngabe amategeko agendana n'igihe, kubera ko uyu munsi wenda urugero internet yiganje cyane, habe hari amategeko ya internet, hanyuma amategeko agenga telefone fixe avanwaho kubera ko zitarimo gukoreshwa muri kino gihe. ntago ari gutyo idini ya nyayo iba yubakitse. hanyuma nanone nk'uko twabivuze, hari igihe gishobora kugaruka abo bacakara bakongera bakagaruka. idini yuzuye ni ya yindi ifite amategeko abagenga n'amategeko azaba agendana nabo igihe bazaba babonetse. hanyuma ikindi nanone, abacakara ni abantu bavuyeho, cyangwa se ni igikorwa kivuyeho ejo hashize, yewe rimwe na rimwe kugeza n'ubu ngubu hakaba hakiri n'uduce ku isi tukivugwa ko tukirimo abacakara. ibyo ngibyo rero bigaragaza nanone agaciro k'Ubuislamu kuba bukizirikana ayo mategeko, bukanayigisha, bukanayasobanura. no mu bitabo byanditswe niyo cyakandikwa uyu munsi, umuntu akandikamo n'amategeko n'amabwiriza agenga ubucakara, kabone nubwo yavuga ngo aho nicaye naho ndi ntago bihari, ariko ntiwabimenya. niba ubucakara nta myaka igera no kuri 80 ishize bucitse, ese ni gute uyu munsi wowe ushaka kuguhita wirengagiza ayo mategeko yose ukanayaca no kuyavuga bikaba bimeze nk'aho ari igisebo? oya, ntago ari igisebo. nta tegeko mu mategeko y'Ubuislamu ry'igisebo, nta n'itegeko riteye ingingimira, nta n'itegeko riteye ipfunwe kurivuga. yose ni amategeko y'icyubahiro kandi yubahitse kandi abereye kandi anoze, byaba mu gihe runaka cyangwa se ikindi gihe. kuba ahantu iryo tegeko ritari bwubahirizwe ntago bivuze ko risuzuguritse, nta nubwo bivuze ko ridakwiye, nta nubwo bivuze ko ricitse burundu ritazongera kubaho. kubw'iyo mpamvu rero ahangaha batanga urwo rugero rw'umucakara. hanyuma nanone izi ngero zifatirwaho n'ibindi bintu. urugero, umuntu aramutse afite itungo, afite inka yica, iyo nka ikaba yaravunnye cyangwa se yishe inka ya mugenzi we ikayivuna urubavu, n'urugero. ahangaha iyo uyu muntu yishyujwe, ibingibi nabyo bigereranywa n'ibi by'umucakara twavuze, bityo bakareba ya nka nzima, bakareba n'iyavunitse, bakareba ikinyuranyo kiri hagati yabyo. iyo hagiye kwishyurwa imitungo, icyo gihe haherwa kuri ya nka yishe inka ya mugenzi we, bakareba agaciro n'agaciro k'ubusembwa yateje, hanyuma akaba ariho bashingira bishyura imitungo ya wa wundi ufitiye abantu imyenda. kubw'iyo mpamvu iki nicyo gikurwamo bwa mbere. impamvu gikurwamo bwa mbere nuko kirebana n'umutungo nyir'ubwite umuntu afite, kubera ko ikosa ryakozwe n'umutungo kandi umutungo niwe ugiye kwishyurwa. kubw'iyo mpamvu ahangaha arishyuzwa ikosa ry'umutungo, akanishyuzwa n'ubuhagararizi bw'umutungo, bitandukanye n'indi mitungo yishyuzwa ubuhagararizi bw'umutungo, ntiyishyuzwe ikosa ry'umutungo. kubw'iyo mpamvu iki nicyo cya mbere kirebwa muri ya mitungo igiye kwishyurwa, cyangwa se muri bya bindi bigomba kwishyurwa. aravuga ati, umwanditsi rahimahullah aravuga ati, thumma biman lahu rahn, hanyuma uwa kabiri wishyurwa ni wa wundi wari ufite ingwate. fayudfa'u ilayhi aqalla al-amrayn min daynihi aw thaman rahni, uyu nawe yishyurwa igito hagati y'ingwate n'ideni. urugero, yari afitiwe ideni rya 5,000,000 ariko afite ingwate ya 6,000,000 n'urugero. icyo gihe hishyurwa igito kurusha ibindi. ni za 5,000,000, hanyuma ingwate akayigarura. ikinyuranyo cyabyo nuko yaba yari afitiwe ideni rya 5,000,000 ariko ingwate yafashe ifite agaciro ka 3,000,000, kubera ko nongeye mbisubiremo, ntago ingwate
agaciro kayo ari ukugurishwa mu gihe cy'ideni, ahubwo ni icyizere cy'uko wa muntu azakwishyura ideni ryawe. Iyo rero ingwate yari iri munsi y'ideni, urugero ifite miliyoni 3, ideni ari miliyoni 5, icyo gihe atwara ya ngwate akaba avuyemo, kubera ko aba asa nkaho yari yarayishimiye mu gihe cyo gutanga ideni. Kubw'iyo mpamvu agumana icyo ngicyo, kubera ko na bagenzi be batari buze guhabwa ibingana n'ideni bafitiwe, kubera ko twavuze ko imitungo y'umuntu iba yabaye mike kurusha amadeni afite. Kubw'iyo mpamvu uyu nguyu ufite ideni, ufite ingwate niwe uyigumana, ni nawe uba uwa kabiri mu bishyurwa. Aravuga ati walahu uswatul ghurama fi baqiyati daynihi, hanyuma ibisigaye nawe agendana na bagenzi be mu bijyanye no kwishyurwa. Kugendana na bagenzi be mu bijyanye no kwishyurwa niki? Urugero nuko ashobora kuba yari afite ideni nkuko twabivuze rya miliyoni 6, ingwate ifite 5, ingwate ifite agaciro ka miliyoni 3. Hanyuma iyo atwaye ya ngwate, no kuvuga ngo atwaye miliyoni 3, asigaye yishyuza miliyoni 2. Muri izi miliyoni 2 asigaye yishyuza, icyo gihe ari buze gushyirwa ku munzani hagati ye n'abandi bose bishyurwa, bose bagende bishyurwa kwijanisha hashingiwe ku ideni bafite n'umutungo uhari. Bishyurwe kwijanisha hashingiwe ku ideni bafite n'umutungo usigaye. Urugero kugira ngo byumvikane, nyuma yo kuvanamo ingwate ye, uyu muntu imitungo yindi isigaye iragurishijwe, wenda hasanzwe ari miliyoni 10. Hanyuma abamwishyuza ideni bamwishyuza ni miliyoni 50 n'urugero. Uyu nguyu nawe afitemo miliyoni 2, ubwo zibaye 52. Hanyuma umutungo we wabaye miliyoni 10. Icyo gihe abangaba bose bari buze gufata wa mutungo bawujanishe, hanyuma buri wese afate kwijanisha ibingana n'umutungo we. No kuvuga ngo buri wese agenda agabanyuka bitewe n'ubwinshi bw'umutungo we no kwijanisha icyo ari buze kwishyurwa. Kubw'iyo mpamvu niyo mpamvu abanza kuvanamo ingwate, yarangiza agasigara ameze nk'abandi mu bishyuza wa muntu wishyurwa. Umwanditsi rahimahullah aravuga ngo thumma man wajada mata'ahu alladhi ba'ahu bi'aynihi lam yatlaf ba'dahu, hanyuma hagakurikiraho undi muntu uri buze gusanga hari igikoresho mu bikoresho yagurishije uyu wahombye, akagisanga iwe ari cya kindi n'ubundi. Kuba ari cya kindi bisobanuye ko atari igisa nacyo, ni cya kindi. Urugero niba ari imodoka runaka yamugurishije mu bwoko runaka, agasanga iyo deni yarakifite, aravuga ngo walam yatlaf ba'dahu, agasanga iyo modoka itaragize ibyo yangizwamo, ashobora kuba yarayimuhaye igenda akayisanga yarapfuye, moteri yarayigurishije. Icyo gihe ntago ari yihutira gufata uriya mutungo ko ubu watakaje agaciro. Aravuga ati walam yazid ziyadatan muttasila, agasanga na wa mutungo nanone utarigeze wiyongera iyindi nyongera ifatanye nawo. Urugero nko kuba yaramugurishije inka, hanyuma agasanga iyo nka wenda urugero yayimugurishije ihorose, agasanga yarabyibushye. Iyo asanze yarashishe, icyo gihe uyu nguyu iyi nka iba yariyongereye ukwiyongera, ariko gufatanye nayo udashobora gutandukanya nayo. Ariko urugero ari nk'imodoka yamugurishije, yaza agasanga imodoka yishyizeho wenda fime n'urugero, wenda ayishyiraho amaparishoke n'ibindi bintu bitandukanye mu bindi bintu byo kwitaka. Icyo gihe uyu nguyu aba yarayongereye, ariko ukwiyongera ushobora kuyivanwaho, biriya bikagira agaciro kabyo na ya modoka cyangwa cya kintu kigasigarana agaciro kacyo. Iyo rero ari ibyongereye agaciro ariko bifatanye nayo, ahangaha umwanditsi rahimahullah agaragaza ko uyu nguyu atagifata. Aravuga ati walam ya'khudh min thamanihi shay falahu akhdhuhu, akaba nanone kandi kuri cya kindi yagurishije nta bimwe mu gaciro kabyo yasigaranye cyangwa se yakiriye. Urugero nko kuba yaba afite iyo modoka twavuze, yayimugurishije kuri miliyoni 3 n'urugero, hanyuma bumvikana ko azagenda amwishyura ibice, yarameje kumuhamo 200,000 n'urugero. Icyo gihe hari kimwe mu gaciro kayo yafashe yishyuwe. Icyo gihe uyu nguyu ntago aba afite ukuri ko kuba ari we uba uwa mbere mu gufata iriya mitungo, ariko ukuri nyako nuko
wallahu a'lam. Iyo umutungo ari uwe akawusanga kuri wa muntu wahombye ugiye gutezwa icyamunara, icyo gihe we abafite niwe ubufite ukuri ko kuba yafata uwo mutungo mbere y'abandi, byaba ngombwa ko hari ibyo agarura ku byarenzeho akaba yabigarura, nkuko hadithi y'intumwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ivuga muri hadithi sahih kuva ku ntumwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muri hadithi za Bukhari na Muslim, muri hadithi zakiriwe na Abi Huraira. Intumwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iravuga iti: من أدرك متاعه بعينه عند إنسان قد أفلس فهو أحق به من غيره. uzaramuka asanze igikoresho cye ku muntu wahombye urimo gutezwa, uyu nguyu niwe ufite ukuri kwa kiriya kintu kurusha undi wari wese ushobora kuvuga ngo nanjye mumpereze, ngiye mumpereze iriya karamu cyangwa se mumpereze kiriya gitanda cyangwa mumpereze ziriya ntebe, mu gihe nyirazo azimugurishije akazimugurisha ku ideni nawe ubwe agihari. Bityo ahangaha byumvikane ko uyu nawe ari we wihutirwa kwishyurwa mbere y'abandi. Aravuga ati: wayuqsamu albaqi bayna alghurama ala qadri duyunihim. Imitungo isigaye nyuma yo kwavanwemo bya bintu bitatu twavuze, ya nyishyu y'ubuhemu bijyanye n'urugomo ku mubiri. Icya kabiri tuvuga wa muntu ufite ingwate. Uwa gatatu tuvuga wa muntu ufite umutungo we asanze kuri wa muntu ugiye gutezwa. Abangaba iyo bamaze kuvanwamo, ahangaha nibwo noneho imitungo isigaye umwanditsi rahimahullah aravuga ati: yuqsamu al-baqi bayna al-ghurama. Ibisigaye bigabanywa hagati y'abafitiwe imyenda ala qadri duyunihim, bijyanye n'imyenda yabo uko ingana. Turatanga urugero arishyuzwa n'abantu batanu. Aba bantu batanu buri wese arimo aramwishyuza miliyoni 10. Hanyuma imitungo ye nyuma yo gukora ibingibi byose no kubivanamo basanze imitungo isigaye ifite agaciro ka miliyoni 10, kandi uwishyuzwa arimo arishyuzwa miliyoni 50. Icyo gihe buri wese ahabwa bijyanye n'ideni rye, bityo buri wese bafatwa za miliyoni 10 zikagabanywa gatanu, kubera ko babandi batanu bose banganya mu madeni yabo. Buri wese ahangaha agahabwa miliyoni ze ebyiri. Hanyuma kandi iyo bigenze gutyo akagabanywa muri ubwo buryo, uyu nguyu icyo kibazo cye kiba kirangiye, kubera ko hadithi y'intumwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam muri hadithi za Abi Sa'id radiyallahu anhu avuga ati: usiba rajul fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi thimari ibta'aha. Ati umwe mu bantu mu gihe cy'intumwa Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaguze amatunda cyangwa se imyaka iza guhura n'ibibazo, fakathura daynuhu, amadeni amubana menshi cyane. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaddaqu alayhi. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam irangije iramuzana ibwira abayisilamu iti: nimumuhe imfashanyo, mumuhe isadaka kugira ngo abashe kwishyura amadeni. Aravuga ati: fatasaddaqa an-nas alayhi falam yablugh dhalika wafa dayni. Aravuga ati abantu batanga amasadaka yabo baramufasha, ariko ibyo bamufashije byose ntago byabashiye kugera kuri rya deni afite. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li intumwa y'Imana irangije ibwira babandi bamwishyuzaga iravuga iti: khudh ma wajadtum laysa lakum illa dhalika. Nimufate ibyo abantu bashiye gucanga, nibyo bashiye kukusanya, nibyo bashiye kumufasha, nta kindi mwishyuza usibye icyo ngicyo, nta n'ikindi mwabona kitari icyo ngicyo. Kubw'iyo mpamvu iyo umuntu amaze gutezwa muri Islam, abantu bakagabanywa buri wese ibingana n'ideni rye, icyo gihe ntago bagaruka kumwishyuza, kabone nubwo nyuma y'icyo gihe yazongera agakira cyangwa se akongera akabona uburyo. Iyo ahisemo kubishyura nibwo bwiza kuri we, ni nako gutinya Imana kuri we. Ariko iyo atabishyuye, icyo gihe biba byarahwaniyemo, kubera ko umutungo we uba waratejwe muri icyo gihe. N'ibyo byaje nyuma ni ukundi kuri gushyashya, ntago ari ukuri kugendana na bya bindi byarangiye igihe yatezwaga imitungo ye kugira ngo hishyurwe abo yari afite amadeni. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati: uyunfaq ala al-muflis wa ala man talzamuhu mu'natuhu min malihi ila an yuqsam. Ati muri cya gihe noneho imitungo ye iba yafatiriwe mbere yuko igurishwa kugira ngo hishyurwe abo afite amadeni. Muri icyo gihe iyo hari ubuzima bw'ibanze wa wundi ufitiwe ideni akeneye, icyo gihe muri ya mitungo umuyobozi agenda akoramo mikeya akamuha. Urugero ibyo kurya
akamuha urugero kumukodeshereza aho aba muri icyo gihe, niba n'imitungo ye n'amazu ye yarafatiriwe icyo gihe mbere yuko imitungo igabanywa aba ahabwa muri ya mitungo ye ibimubeshaho kuzageza igihe imitungo izagabanyirizwa. Hanyuma iyo imeje kugabanywa ntabwo hasigazwa umutungo uzamubeshaho nyuma yaho ngaho, ahubwo yose iragabanywa nyuma yaho ngaho agatangira ubundi buzima bushyashya bwo kwibeshaho no kwiyaranja, kubera ko mbere yaho ngaho yari afite umutungo witwaga nkaho ko ari uwe niwo wagombaga kumubeshaho, ariko iyo bimeje kugabanywa ntabwo hasigazwa ibizamubeshaho, kabone n'ibigo byavuga ngo asigarizwe ibimubeshaho iminsi 3 cyangwa se 2, oya, ahubwo byose biragurishwa hanyuma hakishyurwa imyenda afite abantu. Aravuga ati وعلى من تلزمهم أنته من ماله إلا أن يقسم. نبا bandi bamureba agomba kubeshaho nk'umugore, abana n'abandi bari munsi ye, abagomba nabo bahabwa ibabeshaho muri cya gihe imitungo itari yagurishwa ngo hishyurwe amadeni. Ahangaha icyo ahabwa ntago ahabwa ikirenze icyo akeneye, ntago ahabwa ikirenze icyo akeneye, ngo urugero ahabwe ibyo kurya, ahabwe n'amavuta ya essence y'imodoka yo gutemberamo, atizwe n'imodoka yo kuzajya agendamo muri icyo gihe n'ibindi ngibyo hoya, ahubwo icyo ahabwa ibyibanze mu buzima ni ibyo kurya n'imyambaro naho gutura. Ibyo kurya n'imyambaro naho gutura, ibyo nibyo byibanze mu buzima, ni nabyo agomba guhabwa kugeza igihe imitungo ye izagurishirizwa, bikanahabwa n'ababandi bari munsi ye ahagarariye. Ariko urugero aramutse afite nk'umunyeshuri wigaga mu ishuri, urugero ntabwo bavuga ngo hakorwemo na minerivare yishyurirwe uriya mwana ishuri cyangwa se uriya munyeshuri yishyurirwe ishuri, ahubwo ibyo ngibyo biba ari ubuzima bw'inyongera bubuze ku muntu. Ntabwo umuntu yapfa, ariko imyambaro ibuze umuntu yaseba cyane ku buryo budasanzwe. Ibyo kurya bibuze umuntu yaseba, aramutse anyagiwe cyangwa se akabura aho atura, yaba abuze iby'ingenzi bikomeye kurusha ibindi mu buzima bw'umuntu. umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa in wajaba lahu haqqun bishahidin fa aba an yahlifa lam yakun lilghurama an yahlifu. Ati iyo hagize nugaragaza ko hari undi mutungo yari afite, hari undi mutungo yari afitiwe nawe, urugero yari afite ideni rya miliyoni 10 nkuko twabivuze, ariko nawe wenda afitiwe ideni rya miliyoni 5, hanyuma ibingibi bikagaragazwa, umuhamya akaza guhamya ko hari ahantu yari afitiwe ideni, kugira ngo naryo ryishyurwe ryiyongere mu yindi mitungo agomba kwishyura, kubera ko imitungo nkuko twabivuze ntabwo ihagije kugira ngo yishyure amadeni afite. Bityo iyo hamenyekanye ko hari irindi deni yari afite, naryo ririshyurwa rikinjizwa muri ya mitungo, nayo ikagabana hagati y'aba bandi bamufite ideni. Iyo rero iyo mitungo ihari, bigahamywa ko ihari, irazanwa. Naho iyo igaragajwe ko ihari, bikagaragazwa n'umuhamya umwe. Muri Islam abagomba guhamya bagomba kuba ari babiri. Nyagasani aravuga ati wastashhidu shahidain min rijalikum, kandi mujye muzana abahamya b'abagabo babiri muri mwebwe. Aravuga ati Nyagasani aragaragaza ati fa illam yakun rajulain farajulun wa mar'atan mimman tardawna min ash-shuhada. Ati nihataboneka abagabo babiri, mujye muzana umugabo n'abagore babiri muri babandi mubona koko ko bakwiye kuba abahamya bayo masezerano. Bityo iyo hahamije umuntu umwe ntago biba bihagije, icyo gihe abasabwa kurahira kugira ngo iyo ndahiro ye ihagarare mu mwanya w'umuhamya wa kabiri. Iyo yanze kurahira, umuntu akaza akavuga ati uyu mutungo ndabizi neza ko ari uwe, ni ideni rye cyangwa se ni umutungo, hanyuma bakamubaza bati nibyo, abagomba kubyemera akanarahira. Iyo yanze kurahira, icyo gihe ntago babandi bamwishyuza bo ari bo bifata ngo barahire ko uyu mutungo ari we kugira ngo bawugabane. Oya, icyo gihe iyo atarahiye uyu mutungo uvanwamo, ntago ushyirwamo ku ngufu, keretse iyo abyemeye akarahira ko uwo mutungo koko ari we cyangwa se ko afitiwe iryo deni, naryo rikiyongera mu yandi agomba gufata mu yindi mitungo agomba gufatikanya kugira ngo yishyure amadeni afitiwe. Bityo ayo namwe mu mategeko agenga ideni. Hari n'ibindi byo tuzagenda tureba imbere, nko mu bijyanye n'ingwate, ibijyanye n'ubuhagararizi mu madeni n'ibindi ngibyo byose mu mabwiriza y'ingenzi, kandi afite umurongo wa Islamu ugomba kunyurwamo kugira ngo bishyirwe mu bikorwa mu buryo bwa nyabwo, n'umuyisilamu n'umugandukiramana ahabwe umugisha muri ya mitungo ye. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yashyira umugisha muri aya masomo, kandi akaduha gusobanukirwa no gusobanura no gukurikirana ibi nta wundi tubyereka usibye we usumba byose. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.